Mira, jugumira. Ndabana, ndabana, bana, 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 ndabana, bana, ndabana, yeah, baby, ndabana, bana, yeah. Ndabana, bana, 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 ndabana, bana. Ndabana, yeah, baby, bana, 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 yeah. Kinyiriruza, luza, wananje ndabana. Asante wetu safi yazi na walaki. Iyo nkubonye mpita ngo ni ukuri nawe gusa. Mwiriwe neza muto. Mwiriwe. Amakuru se? Ni meza. Aha, ariko se noneho ibyo ni icyashyize mu mutwe? Ni ibintu. Usigaye umeze neza. Aha, n'ingofero noneho uranyemeje. Oya se, oya nawe wingabiriza pe, usigaye uri umusitari. Yego. Hano se kuri kukubura bwakeye? Yego. Byari byagenze gute se? Nari nerekeje wa muhungu. Aha, zifashe ndicara nkubwire ibiri byanjye. Ziraenda ziravuna. Umva se we. Umbwira agakiza. Nabura nkubwira iki nk'inshuti yanjye ariko? Toka. Ah, nakubwira byose mfite we. Bambwira. Umva rero nkubwire we, ego ni byinshi bizanye, ariko reka mvuge ibimbangamiye cyane. Uzi ko Yo. wa muhungu nakubwiraga, Enda. wa muhungu nakubwiraga ati araza kunsura, sha ntago yaje, ariko ni Hano amashyi. bamwita ngo iki? Sha bamwita Olivier. Yes. Ariko impamvu ataje, ngo yari ari mu kazi, ngo yari afite ngo ibiraporo byinshi nyine tu. Yego. Nyine ntabwo nari kuba murakara cyane, gusa nyine niyakiriye, ariko byatinze turajyana n'ubundi twagiye ku mazi rero musetse. Amagara he? Ahaha, ku mucanga ku Kivu. Yes. Twatwitse amafi yaba yayanjye. Yeah. Ngwiki? Simfashe. Umva, ubwo ngubwo birangiye rero, yanyweye arasinda, yatashye murandasi, wari ubizi? Gutya. Ceceka, nagiye muteruye. Yeah. Ariko nahuye na Shiwa, arambwira ngo aje kureba hahiye. Mbwira, mbwira ukuri. Hakongotse. Yageze hano? Hakongotse. Yageze hano? Yego. Aha, niyo mpamvu ushyushye. Umva rero nkubwire, shamani nsize mbwiye mama ngo ngiye kureba Mutoni, ngo ararwaye, arambwira ngo ntutinde ntabwo ashaka kwigira. Ngewe reka nahe, ndaza gusura nimugoroba. Yego. Wow, wow. Ese Bijou yagiye hera? Bijou! Bijou! Bijumba! Ego ko Mana yanjye cyane, nari nibagiwe pe. Umva, nari nibagiwe pe, uyu munsi ni isabukuru zanjye. Nta kuntu waza kuza muze mu kirori cyanjye? Nta kuntu waza kuza? Sha ni saa 9 pe, nibwo baba bahageze, ariko ugomba kuniza ipantaro n'umupira. Dore ipantaro ufite ni iyi ngiyi. Cyane rero shaka ibiryo, aho si uyu mwana ra, wowe abantu baba bari kuganira ukaza ngo ushaka ibiryo. Ihute, genda. Genda, araza kugaburire mu kanya, niko se. Yo. Nari bijya kuniza umupira n'inkweto, ipantaro ndayihanagura. Dore ipantaro ufite ni iyi ngiyi. Nyine nari bijya kuniza ipantaro n'umupira nigendere, imipira n'inkweto. Wow, utwo dukweto, Yesu we! Enda, Mana enda, yanjye. enda, enda. Harasha sha, urakoze pe. Imbaruka wereka agapira mu enda ziyifashe. Ziramvumva. Cyane twiza pe. Gira uti Utu dukweto kabaye. wadukoze he? Watuguze he? Tuguze. Twese tumeze nk'iz'umwana w'abanyamara mishop we. Naziguze i Nyanza. Umva, uyu munsi noneho shera arajyanira icyo. Sha reka nahe, nakunde aho kubaza kuza usanga heze. Harya biratangira ryari? Sha ni saa 9 zuzuye. Ndaza saa 10. Ngaho sawa. Tegura njya kwiga ma. Tegura njya gutegure. Ngwino njye kugutegura. Genda ubwire. Nuza gutegure. Mwiriwe neza ahubwo se wowe uhora ukubura isuku izica runo rugo pe. Menya inkuru rero, umva, shyira umweyo hasi aka kanya, wihute ujye ku muhanda, wa muntu ngo aragushaka, ubu turashaka amaze kugukuburira. Ariko se Biju, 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 ese uyu munsi ntabwo ujya kwiga? Cyangwa wihute ujye kwiga pura utakererewe. Ego ko mana yanjye, uhite ujya kwiga. Nase bebe, we ntabwo ujya kwiga? Uri ujya kwiga shushu? Wigira kwiga, mwagenda ujyane n'umwana n'umukobwa kwiga, mwige. Genda mugende kwiga. Reka nze. Tujyane ubwo, reka nkubure, ndaje tugenda, sibyo?